Kuvuka ndi umukene cyangwa kuvukira mu muryango w'abakene sinjye wabihisemo. Kuvuka nta modoka mfite, nta gare, nta moto, ibyo sinjye wabihisemo. No kugira amafaranga kuyabura sinjye wabihisemo. Ariko mu buzima bwanjye mfite icyizere ko sometime agatara kanjye kazaka. Why not wowe unca intege ukumva neza ko ubuzima bwanjye bushingiye kuri wowe, ukumva neza yuko ibintu byanjye bitazahinduka. Kuki utekereza neza ko wowe wahiriwe, ukumva neza yuko abandi batahirwa. Kuba ufite byinshi birenze mu buzima ntabwo bisobanuye neza yuko abandi batagera kure. Buri munsi umuntu arwana urugamba rw'ubuzima kuko nta wundi ufite wo kumurwanirira, nta wundi afite umureberera mu byo akora, nta n'undi afite wo kumwitaho. Icyo akora mu buzima bwe ni ukwirwanaho. Twaravutse tugera kuri iyi si nta na kimwe twigeze tuzana, nta mwenda, twaje twambaye ubusa. Ariko wageze kuri iyi si urambikwa, ubona byose wifuza muri iyi si kuko twese dufite icyizere. Umunsi umwe bizakunda my friend. Sinzi impamvu mu buzima bwacu twagakwiriye kwiheba tukumva ko ibintu byose byarangiye, tukumva neza ko nta mahitamo y'ahazaza dufite, tukumva neza yuko ubuzima bwacu nta naho bushingiye. Ishingiro ry'ibintu byose mu buzima twageraho ni ukumenya ko dufite ubushake bw'ibyo dushaka. Gushaka ni ugushishikara. Si ngombwa kugira ngo njyewe mfate umwanya wanjye njya kubara umutungo wa runaka yagezeho. Twakabaye tumenya ko natwe dufite amaboko. Ndimo ndababaza ubuzima bwanjye, ndimo ndabara umutungo wa runaka akora, nari nicaye hariya ntabwo nari ndi kumwe na ko. Muri iyi si umuntu yaje ku isi wenyine niko azanababara, kamenya uburibwe bwe, kamenya neza ko igihe runaka azashaka igisubizo cy'ibyo arimo bimubangamiye. Mu buzima bwacu ducamo bwa buri munsi ntabwo ariko twese tubona ibintu mu buzima kimwe. Harimo abisi ryoheye, hari n'abiri kureba. Izi ngizi umuntu urembeye mu bitaro aracyahumeka wowe, ariko hari uri muri serikeyi mu gitondo wari bwagiye gushinga. Abo bantu ntabwo babaye kimwe, bafite uburibwe ariko ntawe wabaye kimwe. Umwe arababaje kuko afite umuntu arwaje, undi arababaye arimo ararira kuko hari uwundi yashyinguye, umubyeyi we, umugore we, umwana we, inshuti ye. Ibyo bintu bibabaje cyane. Mu buzima bwacu uburibwe tugira ntabwo ari ikintu cyagatumye ubwacu tugomba kwiheba, tukumva ko future yacu yahagaze, tukumva ko nta mahitamo dufite imbere, tukumva ko ubuzima bwacu buhagaze ahantu hamwe bwashyizweho akadomo. My friend, reka nkubwire akantu gatoya. Mu gihe ukiri kuri iyi si uzababara, nta munsi n'umwe utazigera uhura n'uburibwe. Bazaguseka kuko wavukiye mu muryango w'abakene, bazaduseka badufate batwicaze aho tudakwiriye kwicara, ko bumva ko ariho dukwiriye. Tuhihanganire, turye ibibishye kuko nta kundi. Ariko sometime twibuke ko natwe tuzarya ibiryoshye. Dushikame, dukore cyane amanywa nijoro. Sinitaye kumvuga, sinitaye kunsebya, si ko guhagarika ubuzima bwanjye. Ubundi akadomo k'ubuzima bwanjye kazashyirwaho umunsi navuye muri iyi si. Naho mu gihe nyihumeka umwuka w'abazima nta gihari na kimwe kizahagarika ibyo napanze, ibyo ntekereza. Why not turinde wo kumbwira neza ko nashoboye? Of course ni byo kuko urashoboye urandenze, nanjye hari ibyo nshoboye. Rero were kunshira urubanza wumve ko uri umuhanga cyane kurusha njyewe. Nibyo kuko urarenze, ko nanjye hari ibyo nshoboye my friend. Ubuzima bwacu tugomba kubwubaka kuko nta wundi dufite wo kutwubakira life, nta wundi. Twigwanire kuko ntawe utugwanirira.